uyu mujyi nawubayemo kuva muri 73 72 kugeza na n'uyu munsi wa none. YouTube urayizi? Njya nyumva bitewe nuko tugenda twumva amaradiyo menshi, hari igihe twumva nk'iyo ziriya radiyo zindi zisanzwe gutya. Babwire ati mukore subscribe. Ngo abaturage bakore subscribe. Bakore subscribe. Bakore subscribe Kuri Transit Line. Kuri Transit Line TV. Transit Line TV. Iyo muravuze ijambo December wumva ari iki? Ni ukwezi kwa karindwi. Nabyo kandi ubwo bigiye ntongere kumvugisha byinshi. Hello my people, nongeye kubasuhuza, nizere kumeze neza, nizere ko ibyo uri gukora biri kugenda neza nkuko ubyifuza. Nawe bitari kugenda neza ndakwifuriza yuko ibyo uri gukora byacamo neza. Yes, nkuko mubizi rero umubumbe nta wundi n'isi dutuyemo, umugabane na Afrika. Igihugu n'u Rwanda, TV9 Transit Line TV. Ikiganiro Hood Quiz presenter nta wundi ni Samaza Boss. Nkuko mubizi rero tubana muri ikiganiro tugiye dusura ahantu hagiye hatandukanye. Hano rero turi ahazwi ku izina rya frecheur. Turi kumwe n'abatipe hano twaganiriye muri buze kubona ibibazo twagiye tubabaza n'ibisubizo bagiye basubiza. Nagushishikariza yuko wakora subscribe utari wayikora kugira ngo ukurikire ibindi biganiro tukugezaho. Ndetse wanadukurikira kuri Instagram ni Transit Line TV ugakora follow kugira ibintu birushaho kugenda neza. Nitwa Dansire. Mama Kiza. Aha ni la frecheur. Neza Mary. Mwiriweho. Nitwa Samaza Bruce, nkorera igitangazamakuru bita Transit Line, dukorera kuri YouTube online. YouTube urayizi? Njya nyumva ariko sinyizi neza. Gerageza uvuge cyane ho gato. Njya nyumva bitewe nuko tugenda twumva amaradiyo menshi, hari igihe twumva nk'iyo ziriya radiyo zindi zisanzwe gutya. Ndashaka no gushishikariza abantu gukora subscribe kuri channel yacu. Babwire ati mukore subscribe. Ngo abaturage bakore subscribe. Bakore subscribe. Bakore subscribe. Bakore subscribe. Subscribe. Mary ni subscribe. Subscribe. Kuri Transit Line. Kuri Transit Line TV. Transit Line TV. Bantu mukurikiye ino Transit Line TV mukore subscribe. Bantu mukurikiye ino side mukore subscribe. Ukabura bisoje. Tuba dufite rero tubazo. Tutanu twonyine. Uri tayari? Amahirwe nanzaho ndabitsindira. Kandi urumva wizeye. Ndizeye pe. Nitwa Uwamahoro Jeannette. Yes, Jeannette ukora iki? Uri iki hano? Turuza? Imyenda. Meze bite musaza? Fresh. Witwa ngwikiza? Kamisha Bonfils. Banyita Byiringiro Elia. Wowe witwa ngwiki musaza? Banyita Ishimwe Jambier. Umusaza uturi ibumoso. Nitwa Nsabimana Jean Paul. Tubasuraho mugiye mukorera tukababaza ibibazo bigiye bitandukanye. Muri tari se kudusubiza? Yego. Nawe muri tari? Yego. Uno munsi urayayora koko. Ararara. Muri tari Ndeta kandi ubona yarangije gutsinda. Nabyo kandi ubwo bigiye ntongere kumvugisha byinshi. Akumbaza ibyoroshye we. Biroroshye. Kunyicisha z'amatsiko wabiba. Uri tari se kuza kudusubiza bino bibazo ra? Ya ndagerageza. Uragerageza. Akora nabikora ndabona ufite courage. Iyo umuntu avuze
minisitiri w'intebe wumva uwo muntu mu by'ukuri akora iki, ashinzwe iki? uwo muntu numva ari umufasha wa perezida wa repubulika. akazi ke aba ari akahe? abashinzwe gufasha abaturage akababera muri byose, abo bafatanije ubuminisitiri bakagenda buzuzanya bakareba ibyo bakora bikwiriye, akareba nyine ko abaturage nabo bayoborana, ko bayobora, areba abanyarwanda muri make ye ko ibyabagirira umumaro. Minisitiri w'intebe Yego. ashinzwe igihugu n'abagituye, Ashinzwe igihugu n'abagituye, igihugu n'abagituye. igihugu cye n'abagituye, kuko aba ari umuyobozi wacyo, ari umureberezi wacyo, ari umubyeyi wacyo. Perezida wowe ni umubyeyi wa buri wese, ni umubyeyi utanyeganyezwa. Inshingano ye myiza y'abaturage. ushinzwe iterambere ry'abaturage nyine bo mu gihugu hose, iterambere ry'abaturage bo mu gihugu, kuko ba minisitiri baba batandukanye, buri mu minisitiri aba afite icyo ashinzwe. Minisitiri w'intebe nyine aba ashinzwe kureba abaturage bose mu gihugu, ashinzwe n'abandi bayobozi. Ufite igitekerezo? njyewe minisitiri w'intebe mba numva nyine ari nk'umuntu uba ukuriye abandi ba minisitiri muri guverinoma. nanjye icyo ngiye kumwunganira aho nagiye kure, icyo ngiye kumva minisitiri w'intebe, kuko tuzi ko excellence of government ari perezida Paul Kagame, noneho nzi ko iyo havuyeho Kagame hatakurikiraho minisita w'intebe. rero uko nyine nari mbese muri guverinoma abanza Kagame akatakurikiraho minisitiri w'intebe, noneho hagakurikiraho n'izindi za ba gavana baki. rero njyewe ntekereza ko ari umuntu wungirije cyangwa wungirije Kagame, cyangwa niko njye mbyumva, uri hejuru nyine icyo warenzaho? Njyewe ntacyo narenzaho kuko ibyo wavuze byose numvise. Urinde twavuga ati n'uyu wabikoze, umuntu wabikoze numvaga ari uno mutipe yatanze ibisobanuro byiza kandi atanga n'ibintu byumvikana. Twandika ijambo kofi, utubwire inyuguti zigize ijambo kofi. C na A na U na F. C O F na I. Ni C na O na F na E. Kofi wandika, uwabivuga mu kinyarwanda se hari ikibazo? Okay, mu cyongereza kofi wandika C na O na F na F na E na I na Kofi wandika K, ukandika O, ukandika double F. nzi ko kofi yabyandika ni SOFFEE. Mirongo irindwi na kane ugabanyije kabiri. Ufite 74 ugabanyemo kabiri, ubona kangahe? 74 kugabanya kabiri 32. 74 ugabanyije kabiri ni 1400. 74 ugabanyije kabiri 72. oya, banza nari bumubwire ndetse cyanshanze. Byanshanze. 74 ugabanyije kabiri birawana, ndumva ari 41. Iyo muravuze ijambo December wumva ari iki? ni ukwezi kwa karindwi. Desambure. Kwicyo kintu aribwo nyumvise. Nibwo cyumvishe? Desemba
wanjye ntabwo desambure gerageza ntabwo byakunda uzi ubwo urumva aribwo waba ucyumvise ni ukuri ndumvise aribwo nyumvise reka kukurenganya no kukugora desemba numva ari uguhagarara hamwe Disemba numva bashatse kuvuga nyine nk'ukwezi kwa 10. Disemba ni ukwezi kwa nyuma gusoza umwaka, ukwezi kwa 12. Nanjye nzi ko ari Disemba mu kwezi kwa 12. ndamutse nguhaye amafaranga 1250 ngakubwira ngo uguremo amazi ya Truwasa na 300 mwongera ngakubwira ati kandi wongere uguremo inyanya za 450 wongere uguremo n'isukari ya 500 wangarurira amafaranga ngahe 300 guteranyaho 450 ni 750 guteranyaho 500 ni 250 250 ubwo ndasagura ngahera 250 nayo nsagura birabihwaniyemo birahwana amazi ya 300 inyanya za 450 n'isukari ya 500 yasigara ngahe nayo arasigara 25. wowe na 25 nanjye niyasigaye mbere nasuhuza mama, ngasuhuza n'abana banjye, ngasuhuza na mukuru wanjye na musaza wanjye n'abakiriya banjye bose basiko ncuruza amashaza. ndasuhuza abana banjye babiri barizi wakoze cyane Transit Line TV. Transit Line nini nasuhuza inshuti yanjye Nema dukorana n'abaturanyi banjye n'inshuti zanjye rusange ndetse na Paul Kagame nawe nkamusuhuza n'abandi bayobozi bose namwe ndabasuhuza. Ikiganiro wakibonye gute? Ni cyiza murasa neza. Nicyo cyonyine. abantu dusuhuza n'ababyeyi ababyeyi n'inshuti akanamushe nta kindi wasuhuza ni inshuti n'abavandimwe ndetse n'ababyeyi umushe nta gikwe. munsurize inshuti yanjye bita Patrick tuye ku Gisozi, munsurize cyana cya ahitwa hepfo kabakene, munsurize amatafu yanjye yose ya skuru, munsurize n'ababyeyi banjye. Were kuri icyo kigabo kiri kugenda bita ngo ni Covid kirukanka n'umuryango wanjye nyine n'abandi bavandimwe bose. Nzagaruka kugusura harya ubu turi kwa kangahe harya nyibutse? uyu munsi ni kuwa 5 tariki ya mbere. Akuse kumbona abandi bamere babakunda udusaha w'ikibiro utagashizeho. nta mfite Karahenze. akomwana abana y'ibirayi nkabona yo kugura isaha. Naye nari ndengereye ko. ahubwo mfite telefone. Ufite telefone imeze nako narwo wanyeretse. Nawe rero. Reka nyikwereke. Reka turebe. Ngize ngo nayitaye we. Nyitaye uzi ukuntu wabuye n'ikibazo wavaho ntayiyindi. Maze njya wibye. Wowe wayingura. Nyatari. Ako na WhatsApp urayizi? ntayitunze se ubu nayimenye. Ntabwo yizi. WhatsApp? Ariko ndakwifuriza ko wazayimenya. Imana uzagere kuri iryo terambere kabisa ugire iyo bita smartphone, subiramo smartphone. Reka nze nkwereke uburyo nari kuyimenya bigapfa. Turebe abana mubwira bapfuye nabo nibo bari kuyinyereka. Naba.
bishwe n'icyarya ntabwo wambwiye uyu yararwaye yo kwa muganga bamuhaye serumu ahita apfa. uyu arwara anjini mujyana muri sikaneri bamubaze ngo bamuca umutsi ngo acika ngo umutsi ngo w'umwakuru ugena mu bwonko nawe arapfa. bamubaze saa 3 mu gitondo apfa saa 11. bose bapfiriye mu mwaka umwe amezi atandukanye. umwe yapfuye mu kwa kane undi apfa mu kwa 11, mu kwa kabiri mu kwa kane ku itariki 12 undi apfa mu kwa 11 nawe kuri 20 na kangahe. ndakwihanganisha cyane. urakoze kandi ariko hari ahandi usigaranye 2 b'abakobwa ariko barubatse bose barashatse barabashingiye. ariko urumva ko byibuze ni byiza ko hari n'abandi baba batarasigaranye n'umwe ahubwo ujya ushimira n'Imana. undi w'umukobwa nawe yarapfuye. uwa gatatu kandi ndabona urakomeye kandi uzagera kure heza hashoboka. Imana iguha umugisha rwose mwana wanjye rwose ni byiza rwose. erega kunyihanganisha nabyo bingirira akamaro. oya nibyo ibyago naho bitabaye urabizi n'ibyago kandi mu gihugu cyacu nta benshi ari ibibazo. uyu mujyi nawe wayemo kuva muri 73 72 kugeza na n'uyu munsi wa none nta muntu turaburana, nta urandega nanjye nta ndarega. bambwiye ko ari he hano ni la frecheur. ni hano ho wibereye buri gihe. ni hano ho wibereye buri gihe ariko mba no hepanga niyo waje ukabaza wa mukecuru ucururiza hano bakumbwira bakunyereka. sawa cyane wakoze. ya telefone iri he nayibitse nari guhaguruka ikikubita hikameneka ariko imenetse turi kumwe ntabwo wanshi iyi godi ngashiraho dusoze.